Inshuti bavandimwe, ibiganiro byacu ku mfu z'abishwe na Kagame ategura inzira ze zo kugera ku butegetsi birakomeza. Uyu munsi ndavuga ko umugabo Kano cyangwa Koloneli Ndugute Steven, abandi bakunze kwita Nduguteye. Uyu mugabo niwe muntu wungirije Kagame mu ntambara yose. Ariko Kagame ntigeze amuha agahenge kuko yaramubabaje cyane. Dore uko byatangiye. Abahaye Kagame kuyobora RPF na RPA nibo baje gusagestinga nangwa gutanga inama y'uko Nduguteye ahabwa inshingano zo kungereza Kagame nk'uwaje kwitwa COOC. Ariko Kagame ibyo gihe cyose ntiyigeze abikunda. Nduguteye niwe wayoboraga imirwano yose y'inkotanyi igihe cy'intambara yose kugera muri 1994, ubwo Kagame yamukuraga mu gisirikare ageze ibyumba yerekeza i Kigali. Yamukuranyemo n'aba Musitu, ba Koloneli Gashumba Tadeyo n'abandi. Ako babibonye twese byari ibintu bibabaje cyane, birimo agasuzuguro kenshi no kutazirikana kubona umuntu wayoboye intambara yose ya RPA ajugunywa mu nzira hari ibyumba abandi berekeza i Kigali. Mu by'ukuri aho ni intwari yacu Nduguteye ibyo byarangiriye. Nyuma yaho yishwe urupfu rw'urubozo kurinda igihe yapfiriye mu 1997. Igihe cyose Kagame yamubonaga mu cyimbo cy'abariya yari yararimbuye Ndabara ba Rwigema n'abamukurikiye, maze uko ibihe bigenda byigira imbere mu ntambara, Kagame akomeza kugenda yigira igihinza, agera n'afata bagenzi be bose twese nk'abacakara, asa n'umuntu udafite icyo apfana natwe. Abibuka Kagame bose ukuntu yazaga mu nkotanyi, yazaga nk'umunyamahanga, nk'umukozi gusa, nk'umuntu uza gusura famu nangwa se ibindi bintu by'ibikorwa adafitanyemo uruhare. Nta fraternite Kagame yigeze yerekana abatabizi babona hariya yisararanga. Nta fraternite na camaraderie ya struggles, twe abazi struggles Kagame yigeze yerekana mu buzima bwe bwose mu kosi y'intambara y'imyaka 4 no kurana tugera mu gihugu. Yasaga n'umuntu ufite abandi akorera. Abamubonaga bose yahoraga ari hash, yahoraga ari gurume, yahoraga aryana asuzuguranye aho atungukiye, kandi asanze abantu bakomeza kwendesha intambara. Kagame rero yatangiye gusuzugura abantu bose bari bamwegereye, barimo na Nduguteye. Noneho atangira ndetse kwica abasirikari bari bafatanya amasano n'aba Leti Rwigema n'aba Nyenyezi n'aba Bayingana, yica noneho abagiraga isano na Nduguteye bose. N'abatangira kumusuzugura no kumusuzuguza ba Kamandazi yayoboraga. Amwita amazina menshi. Buriya Kagame
n'umutindi yitana amazina menshi noneho agasakara mu gihugu ubu ni mu gihugu cyose. Icyo gihe cyari igisirikare cyo kora byajyaga mu gisirikare bikajya no mu banyamuryango. Uwo yamutukaga rimwe akabatanza ubutumwa n'umutindi cyane. Yatutse Nduguteye aramumaramaza amwita ibizina byinshi cyane, atangira kumuteza abantu benshi ndabazi abitwa ba Dodo, niho bagiye bakura actually ubutoni kwa Kagame, kuko abenshi yabakoreshaga nka Dodo yamukoreshaga kuri Nduguteye kumusuzugura. Ndabizi igihe cyane nakoranye nabo bombi, narabirebaga narabibonaga buri munsi. Niyo mpamvu muri abantu nka ba Dodo bari kwibere nabo bafite ibikosa byinshi bakoraga, ariko Kagame yarabitoreretingaga. So Kagame yabona boje Nduguteye yajyaga amucagagura akamutuka akamuca ubusa imbere byabo bose babiboraga mu nama, amwereka ko ari ntacyo imbere yabo bose, mbese yari yaramuzonze. Kandi umugabo akaba ari wibori mu Rwanda igihe cyose. Yagezeho mutega za mayinizi, harimo niyo yamutegeye ikinihira, Imana igakinga kuboko. Yamuteze ebyiri zose Imana irazimusimbutsa. Izo zose yazimuteze muri 1992. Kagame abonye amaze kugira amaboko mu gisirikare, imbaraga zigaragara yuko twatsinda intambara twarwanaga n'ingabo za FAR, yakomeje gukoresha DMI yari yoboye na Kayumba n'amescoti ye yari ayoboye na Kabarebe, babakoresha hirya no hino. Cyambere no kumubariza abantu bari mu ngabo gukuramo ababo bari bagamije kubaka ingabo za Kagame, no gushakisha kwa identifying abantu batakiri ababo bakuramo rwose bakeliminatinga batazagerana na Kigali. Ambref nyuma ya Ruwiti muri 1993 Kagame yakoze ikintu gisa no gukubura, yubaka ingabo ze bwite kandi yigizayo abadakeneye kujyana i Kigali. Maze arapanga we na Kayumba na Kabarebe bapanga kumara abo bantu. Nk'ubu ugiye kureba 1993 yajyanye abantu bose ba senior officers bose Kagame yarafite Moserete, yaba senior officer Kayitare, yaba senior officer Mico icyo gihe, yaba senior officer Gashumba, yaba senior officer Karangwa Kadogo, ndetse n'abandi barabateganije bamwe baje kuva muri Kigali kuko abenshi babahaga uburozi ntibubice vuba. Abo nkaba Late Edward Karangwa mukuru, abo bose ngira ngo baje kugwa muri Kigali tukigerayo kubera ko bari barabatamitse. Hari bagiye abantu benshi cyane, abantu bari amakapiteni icyo gihe, babaye amakapiteni, bari abantu bari senior, bose bagize za Kigali bapfa barindemuka. Abandi bapfuye icyo gihe ntabwo amazina nayavuga ngo nyerondore nyirangize. Ibi byose byari kugira ngo Kagame atunganye neza ingabo ze zizayoborwa n'aba ba Kayumba na ba Kabarebe na ba Kayonga, Banziza, Basiza Kayizari, ba Nyamvumba n'abandi nka bene abo basirikare twe tuzi bari abasirikare b'i Kampala bo Kagame yari yarateguye koko mu mugambi w'umubisha. Abantu bumva mvuga uyu Nyamwasa Kayumba yari kwibere, yarateganijwe rwose kuko yafashe Kagame kugera kuri biriya byose. Ibyo byo kwikiza abantu bose murumva ko nta hantu yaburaga. Kayumba yabaye igisambo gusa, ni nka bya bene ngo utazi ubwenge ngo agira ati Kayumba yazi ubusambo bwe, yari umuntu wa Kagame kundi ko abagande ko babivuga. Nta kintu Kayumba kiri principle na gito mpora mbisubiramo yigeze apfa na Kagame. Ni bamwe. So hategurwa kujya Kigali, Ndugute n'abandi badakenewe na Kagame bavanywe mu mirimo nkuko nabivuze, bagize ibyumba. Harimo abo bose bagabo navuze bari senior ba Colonel Ndugute, Colonel Mugire witwa Musito, Colonel Tadeo Gashumba, ndetse
hari n'abakomeje bagera i Kigali ariko mu by'ukuri bari babizi ko batagifite umwanya mu gisirikare cya Kagame. Ndogote rero yinjiye i Kigali yarapatikanye cyane ariko ageze i Kigali yagerageje kwirwanaho ariko Kagame akomeza kumunaniza. Yubatse inzu ku myenda myinshi ataranashoboye. Rero yaje kurogwa nk'uko byari bimeze gahunda za Kagame, noneho akomeza kurwana n'ubwo burozi imyaka myinshi, ngira ngo hari 3 nangwa 4. Uko yarembaga yajyaga muri Shashka, baramwirengagiza, baramwandarika, baramurekaragurika. Imwe barika abantu bahaye uburozi ngo banze bubashegeshe. Maze ku munota wa nyuma baje kumujyana South Africa, ariko babona byararangiye. Baramugaruye aguhariya muri Shashka, ivuriro rya Kigali. Rero abanyarwandakazi birazwe neza muri sakozi zose z'inkotanyi ko Kagame ari we waroze akanica Nduguteye. Uyu mugabo w'intwari ufite amateka maremare cyane kandi w'imfura, umuntu wari ufite ibigwi byinshi cyane by'ubutwari mu mwuga w'igisirikare ndetse n'ubudakemwa mu muco wa Kinyarwanda usanzwe. Reka muvugeho gato. Steven Ndugute ngo witwaga Ndungutse, ariko abanyamahanga bakananirwa kurivuga neza mu kanwa bakamwita Ndugute. Yinjiye muri Uganda Army, igisirikare cy'i Bugande, muri 72. Ibegene nibyo from the horse's mouth. Yanajyangana na Nduguteye. Yabaye commanding officer wa mbere wenyine mu Uganda, nta nundi wayisimbuye kuko intambara yahisiza baratsindwa baragenda. Ndugutero niwe wenyine wabaye wa mbere kandi niwe wa nyuma wayoboye Marine Commando Unit yari best Bugorobi mu mwaka wa 1997. Intambara ya Mine irangiye, igisirikare cya Mine kiratsindwa, nango igisirikare cya Uganda icyo gihe Nduguteye hamagajwe nk'abandi kwitaba. Leta ya UNLF yari iriho icyo gihe n'abasirikare ba Tanzania. Yaritabye rero nk'abandi ko babigenje, yitabye abatanzania na UNLF baramufunze, bamushyira muri prison ya Ruzira i Bugande nkuru. Abandi babajyanye muri Tanzania ahantu henshi, harimo za Shinyanga, za Nakingwa ya Farm 17, za Nzombe n'ahantu nkaho. Ariko Ndugute yagize umugisha afungirwa Ruzira. Mu mwaka wa 1981 Ndugute yafatanyije n'abandi bagenzi be bagera kuri 30 n'abandi, maze barapanga nk'abakomando kugira ngo bagire uko bivana muri Ruzira Upper Prison. Barafungiye ahantu hitwa Upper Prison. Ibintu bitumvikanaga cyane mu mateka kuba bava mu nyururo nk'uri ukomeye. Prison ya Ruzira ni imwe muri za prisons muri kariya karere ka Afrika zubakitse mu buryo bw'umutekano uhambaye. Abongereza bayubatse mu buhanga buhanitse. Aba bagabo rero munsi ya leadership, kuri leadership ya Nduguteye, bakoze amateka akomeye, birimo kurira no kumanuka inkuta ndende, gucagagura za senyenge zifite imishyo cyangwa inzembe, bacukura munsi rukuta rwa nyuma ni layer ya 3. Urukuta rwa nyuma muri Ruzira Upper Prison ni layer ya 3. Bashoboye gupfumura gucukura umwobo, basohokamo, ndetse basanga abarinzi hanze 2 babagwa gitumo babaka imbunda, nabo barabajyanye n'imbunda zabo kugira ngo badatanga amakuru bakaba bagira ibyago. Nduguteye n'abandi bake mu bavanye mu nyururu
ubwo bahise bajya mu ishyamba basanga Rutakome Kayira wari uyoboye movement ya UFM, Uganda Freedom Movement. Nduguteye yayibayemo barwanya Obote ndetse bamushyira ku rwego rwo hejuru, bamushinga kuyobora imirwano yabo. Ingabo zabo zakabakabaga mu bihumbi 600 no kurenga. UFM yaje gucikamo ibice bibiri. Nduguteye yagiye mu gice cya Fedemo ndetse bamugira field commander, ibingana n'ibyo yaje kugira nyuma muri RPA, bimwe byatwaye COC. Burya ari OOC, Kagame yamugize twaye COC gusa gupfobya ibyo bari bumugeremo inama. Izo ngabo nazo byaje kugeraho, nazo zari ingabo nyinshi cyane z'Abagande zigera mu bihumbi 7 no kurenga. Nyuma rero politike yabo nayo yaje gupfapfana. Ndugute nuko yaje kujya muri NRA. Ageze muri NRA, abakomanda bo hasi bakomeje kumucumita ibikwasi, kuko kuva muri 81 hose Museveni nawe akinjira mu ishyamba Ndugute baramumenye. Museveni wakoresheje Fred Rwigema ntako batari baragize ngo bigarurize Nduguteye nguyu witwaga Karisolisi icyo gihe. Iteka akababwira ko nta mpamvu yo kubasanga ko bose n'ikimenyimenyi barwanya umwanzi umwe. Iyo yari leta ya Obote. Fedemo rero nayo mbere atari yajya kwa Museveni yaje gushaka kumwivugana. Nanone bamuziza izo contacts za Museveni na Rwigema bagiranaga barimo bamwinginga bamwuhura ngo abasange. Icyo gihe rero baje guhamagaza inama bagambiriye kumwica. Bose bari bamuzengurutse mu nama, ariko Nduguteye kubera ubuhanga bwe n'ubutwari yaje kubacika afite imbunda yonyine ya Kalashnikov. Ni nako yijyanye muri NRA icyo gihe. Ageze muri NRA bamutangirije hasi cyane, bimwe twita kuvanga, baramuvanze. Yewe aho nagiye kumucira ryera, Nduguteye yari optiyo wa batayo ya 15 nangwa 15th battalion. Iyo unit yarimo bakaka Kakarakiri admin, Dodo ari OC uriya Rudoviko Twahirwa. Ndabizi kubera ko ndajya ngasura bene data babaga muri ako karere ka Lira, ndetse baje kubaka unit imwe na Kaka iyo bamuhaye task force yaje kuba 99, yarimo bene data babiri. Ibyo rero byari ndabizi, najya mbasangayo bose abo bose. Muri leta Nduguteye yarihuse, ndabara leta ya Uganda imaze gufata leta. NRA yakoze akazi neza, ndetse Fred Rwigema amukiza babandi bamusuzuguraga, bamwitaga Fedemo n'ibintu nk'ibyo. Niko bigenda. Yahoze ari umuntu mukuru yigenga, bamwinyiza igihe cyinshi kinini kirekire, bari babizirira abo bose. Nduguteye baje kumusimbuza Bunyenyezi muri 79 batwara za Soroti, aragenda ararwana akora akazi keza. Ubwo Bunyenyezi nibwo bajya kumuha brigade India mobile brigade. So Ndugutasimbura yitwa Walter Ochora kuba brigade commander wa 310 Soroti. Aho niho yavuye tuza mu Rwanda. Yaje ari uyoboye convoy twaziyemo kuva Mbare. Yadusanze avuye Soroti, turazana kugera Ntungamo, ndetse twambuka no mpaka kugera Kagitumba. Nduguteye twubakanye 4th battalion, imwe muri battalion zikubitiro. Yabaye access commander wacu, twarwananye ziriya ntambara za mbere zikubitiro. Nduguteye yatuyoboye twatakinga Gabiro,
Gabiro ya mbere niwe twari kumwe, n'ibindi bitero byose mwumvishe by'igabiro byakurikiyeho byose, amateka mwumva yose y'Igabiro ni Nduguteye. Ndugute niwe rero tuyoboye turasagabira igitero cya mbere kugira mu bindi byose byakurikiyeho. Ubwo mbisubiyemo, abari bahari mwese muzi ubutwari no kuba umuyobozi w'Imena Ndugute yerekanye. Izo ntambara tuvuga za Gabiro na za Nyagatare n'ahandi, muzi ko izo ntambara zahuruje abanyarwanda bose ku isi yose, bari mu mugambi wo gutaha, zigatuma bamenya banagira n'icyizere cy'uko tuzanatsinda n'intambara. Nizo zahuruje abanyamakuru b'isi yose, za BBC, za France Inter, za Deutsche Welle, za CNN, buri kintu cyose nibwo twagaragaye twishyize ku mapa. Ibi rero ni ibintu very important. Iyi ni story, ni intambara Kagame atigeze avugaho, adashobora kuko batajya bakozwa mu kanwa ba Kagame n'abakabarebe kuvuga ibikorwa nk'ibyo, na faze y'intambara y'ingirakamaro cyane ndetse kurusha n'izindi. Yes, santimetero yarafashwe nta n'uwabisakuje, ariko iriya yagize kuri map. Ibyo rero Kagame ntajya ashaka kubivuga kuko ibintu byose bishaka gutangira ngo aho Kagame yaziye. Ndugute nakomeze kuruhukira mu mahoro. Ngaho namwe bavandimwe nshuti, mukomeze kwihangana. Mbaye mbasezeho, tuzahurira mu kiganiro gitaha, kandi mwese abavandimwe n'inshuti ba Ndugute, Imana ikomeze kubihanganisha. Dukomeze twibuke intwari zacu zitazazima. Nimugire amahoro.